turagenda twicare dusuzume neza turebye byakorewe hano noneho tubone icyo tumuha kuko ibihano biratandukanye dufite ibihano bishobora no gufunga kugera ku mezi atatu ubu turaza kwicara tubirebe tubone igihano tumuha abantu bakwiye kumva yuko bakurikirana ibikorwa byose bibera aho bari serivisi zose batanga cyangwa se abantu bakira bikajyana n'amabwiriza yo kwirinda kino cyorezo nta n'ikindi kibazo gihari cyane twebwe twakiriye ubusabe bw'umuntu waje dusaba ko twamutekera tugatekera abantu 50 kosa akomeye ariko rwose igroupe ntabwo twari twamenye ko ari ubukwe buzaza hano Yes, Big Town aza hari hose murimo kurikirana Big Town TV. Reka twange tubaha ikaze mu bigano byacu bya buri munsi kuri Big Town TV. Hano turi ni kuri Stade Amahoro. Twabyukiye hano inyuma ya operation yakozwe na police n'injoro yo gufata abantu batandukanye batubahiriza amategeko yo kwirinda coronavirus cyangwa COVID-19. N'injoro hari abamanseri n'abandi benshi bari bafashwe uyu munsi bari bazanywe hano kuri stade murabizi yo bafashwe abantu barara kuri stade maze mu gitondo izindi gahunda zigakomeza. So natwe tukaba twageze hano kuri stade kugira ngo turebe niki kiri bukomeze muri aba bantu bafatiwe hariye kabuga n'injoro uyu munsi biraza gukomeza gute n'ibindi byinshi bitandukanye ibi byose ni kuri Big Town TV so stay there with us until the end of the show n'ibindi byinshi urakomeza kubimenya ni Big Town TV nitwa Neziya Agustin Agustin Karame ndi hano kubera kubanza nyana kuri stade byagenze bite mbere yo kugira icyo mvuga ngende merikosa kandi ndasaba abayobozi bacu bose imbabazi ndetse n'abaturarwanda muri rusange icyo sabira imbabazi bo icyo sabira imbabazi nuko umunsi wejo nari ifite ubukwe ariko turayatuvuye kwa pasiteri amaze gushyingira umukwe kubera ko abantu rero n'abakuye icyangugu njya hariya muri hoteli Sonetara kubera ko bari banyemereye ko bashobora kunyakirira abantu 30 ubwo rero bagiye baturuka abayobozi bahadusanze nibwo badufashe batuzana hano kuri stade ariko njyewe nkabasaba rero abanyarwanda bose imbabazi na leta y'u Rwanda n'abanyarwanda bose nkaba iri kosa naguyemo ntazayongera ikosa nakoze ariko ndigwishijwemo n'abariya banyiri hoteli nuko bambwiye ko ushobora kuzana abantu 30 bakabakira iyo rero numva ari iryo kosa naguyemo ariko cyane uri kumva ko n'abanyiri hoteli nabo iyo baza kusobanura ati ntabwo bishoboka mba narahise nitahira nafashwe muri abantu bangahe ntabwo nabashije kubara ariko abayobozi bacu polisi y'urwego rw'igihugu yabafashe yari kuvuga ngo ni 39 ni umwana wanjye niwe wari warongoye ariko bari bahise banitahira ubukwe bwari bwarangiye kuko bavuye kwa pasiteri gushyingirwa bo bahita bagenda natwe twa tugiye kugira ngo dufate amafunguro noneho twebwe duhite tunataha ahubwo tunataha
Ninjoro twabashije kugera hariya icyo twasanze nuko ari amasahani yari yuzuye ibiryo bigaragara ko mwari mugiye gufungura ariko ntabwo byabashije kugenda neza bya bimeze gute kwiyakira ko twari tumaze nyine kwarura ibyo kujya turi ku meza turi kujya ngo twumva nyine ikibazo kirafutse oya na rwose ngembe abageni ntago bari bahari ntabageni bari bahari bo bari bayitahiye gato nayo twabonye hariya mwari mumaze kwikata ese kwirya bya bimeze gato yari hari cyo sinabihakana yari hari twari tare twanayijya kubera ko ubyo bibazo byabaye n'ibyo kujya twese twari twabishyize ku meza oya kato oya rwose rwose abageni bo ntabwo bari bagiye kare ngo twaturi gato mwari kwikata ikatwa n'abageni nimwe mwari kwikata kato buriya bariya abantu bayizanye nibo babibasobanurira nange ninjiye sanga kato iri aho ngaho rwose numva ari ibyo bisobanuro ariko ndasaba imbabazi abanyarwanda n'abanyarwandakazi bose bigusigiye isomo ki rero isomo bisigiye ni uko iri kosa nyine naguyemo ntazaryongera rwose sinzaryongera kandi nasaba n'abanyarwanda bose bari kutureba ko ibintu byo kwiyakira nabira byo kuvuga ngo mu mahoteli ngo barabyemeye nababwira ko rwose batagomba kwirirwa babikora ese urumva impamvu babibuza urayiha agaciro ndayiha agaciro oya ndayumva rwose icyorezo cya covid gihangayikishije twese kiraduhangayikishije ariko buriya hari ukuntu umuntu yibeshya nyine basi akajya kwireta uruva nyine abona ikintu cyabaye ari nabyo sabira imbabazi ntabwo nari ndi hano mu kigo mema nimenyesheje ndi iwacu mu rugo rwacu rwa Bikira ndamanuka nsanga abantu bari hariya muri sale babarekeyemo bavuga ko baje mu bukwe kandi bitemewe buri wese businye kandi bitemewe ni amakuru bakumenyesheje ukuntu bafashwe cyangwa ukuntu baje hano mu rugo twebwe twakiriye ubusabe bw'umuntu waje dusaba ko twamutekera tugatekera abantu 50 noneho kuko tuba tuzi ko twemerewe guteka ku resitora abantu turabatekera uko ari 50 ariko tubona badashobora gukwirwa muri resitora yacu noneho niko kubategurira hano ejo rero twese twatunguwe no kubona ari ubukwe natwe twumva ni ikibazo hanyuma abapolisi nyine bahageze nako babivuzeho turabyemera tusaba imbabazi tubona ko twagize amakosa akomeye ariko rwose igurupe ntabwo twari twamenye ko ari ubukwe buzaza hano mwabimenye ryari hanyuma mumaze kubimenya mwebwe mubyitwaramo mute abanyiri hoteli nta kundi twabyitwaragamo kundi twabonye ari ubukwe kandi bahise abapolisi bahise bahagera icyo twakoze nicyo mbabwira ntitwasabye imbabazi twese uko tureba none koko muri iyi minsi nyine byari bizwi ko ibirori byo kwiyakira kuko buremewe gusezerana mu rusengero iruhande ariko kwiyakira ntabwo byemewe nibwo bwa mbere mwari mwakiriye abantu nk'abo
nyuma y'iki gikorwa niki bibasigiye mwebwe nk'abanyihoteli turakira n'ubundi muri restora abantu baje gusaba amafunguro umwe babiri batatu se baraza ko ntitubirukana ibingibi rero tubonye ko twakiriye groupe nk'iyi dusanze ari ubukwe iduha isomo ko tutagomba kubisubira muri ibi bihe bya korona banyiri ubukwe baravuga bati twakoreshejwe amakosa na banyiri hoteli kuko batubwiye ko abo dufite bose babakira nta kibazo gusa nta mutari mufite amakuru ko ibyo bintu bitemewe nkwise ko bose senkante bavugaga twashoboraga kubagaburira bari badusaba ko twagaburira abantu 50 kandi dufite amasara ahagije atuma twubahiriza distanciation sociale umukuru mwakiriye abantu bangana gute mukuri mu makuru wahawe mwakiriye abantu bangana amakuru ndimo guhabwa nayo nyahawe na polisi nibo batubwiye ko ari abantu 60 sinabazi sinagiye hariya ngo mbare buri wese nzi ko twakiriye 50 nk'uko bari babyifuje nibo tunagira mukurikije uko icyorezo cyifashe ukareba n'ibyo mwari mwakoze namwe ubwanyu kuko murabibonamo ikibazo kuko ku ruhande rumwe uravuga ko mwabashyize ahantu kuko mubona ko di social distance kubahiriza intera isabwa ibyo byo nibyo pe ku ruhande rumwe umuntu yumvise iyo mvugo yavuga ati kuri mwebwe murasanga nta makosa arimo une des mesures importantes niyo ngiye distanciation sociale tugira dutya noneho ejo batweretse amakosa yacu twumvise kuko tubonye ari ubukwe ko twakiriye twakoresheje reception ariko icyo nticyari muri intention twakira muntu icyo ni tutazikora ubukwe buzaza hanyuma iyi ni business nini ni no mu bihe bigoye abantu barimo kongera gusubukura kongera kureba ko bakongera gukora bakacuruza ibi bintu urasobanura mute kuba babafungiye ingaruka biraza kubagiraho ariko ni iki mubwira abandi noneho muhuje business nabo bacuruzi nabo bashobora kugwa mu makosa nk'aya ngaya se turirwa tugira icyo tubabwira ntibari ubyibone ubu kudufungira no kuba kumuhagaritse ibikorwa byakorerwaga hano duhagaritse n'abantu bose twajyaga duha ubushobozi bwo kubaho n'imisoro ntizashobora gutangwa n'ibiki nk'ibyo bo sinzi n'igihe mwahagarikiye kuko ntibyanditse hariya ariko urumva ibyo ni ingaruka zikomeye cyane kuri twe kuri iyi bizinesi ku bayirimo ku bayikoramo ni ukuri leta y'u rwanda kuko tuzatashobora gusora twitonde dukurikize amabwiriza twahawe ku byerekeranye no kwirinda covid tuyasome neza tuyacengeze nyuma n'abandi dufashe n'abandi kuyakurikiza tubarinde dutyo urakoze cyane uko bihagaze ubundi byari byiza ariko ntitubura abantu bake nk'aba ngaba usanga iyo dukoze ubugenzuzi bwacu bwa buri munsi hari aho dusanga batubahirije amabwiriza icyo dukora rero ni uko tubafata nk'uko tukanabahamagara namwe kugira ngo muze tubyereke abantu bose ko kwibeshya ugaca ku mabwiriza natwe tuba dufite ubugenzuzi bwacu ku buryo tubasha kubabona turayifunze kuko barenze ku mabwiriza bakoresheje ibirori reception abageni baraza bategura ameza amakado za gato ibintu byose mbese ibirori bikurikira ubukwe ibyo kosa abamaseri bakoze hari urwandiko mwamanitse hariya rwanditswe gute urwandiko iyo dufasha tuba turufite iteka turaruhorana mu bugenzuzi dukora aho dusanze amabwiriza tubahirijwe turushyiraho ariko tukongera tukicara tukareba icyaha yakoze tukamuha noneho ibaruwa yanditse yemeza neza iminsi tumufungiye kugira ngo iyo minsi nishira nawe nicyo gihano n'amande bitewe n'uko tubona icyaha gihagaze tukabimuha byanditse mu ibaruwa nimba numva neza ubwo iminsi mufunze hano ntabwo iramenyekana turagenda twicare dusuzume neza turebye ibyakorewe hano
noneho tubona icyo tumuha kuko ibihano biratandukanye. Dufite ibihano bishobora no gufunga kugera ku mezi atatu, ubu turaza kwicara tubirebe tubona igihano tumuha. Hari ukurenga ku mabwiriza byumvikana ko bifite ingaruka ku buzima bw'abantu bashobora kwandura iki cyorezo, ariko ku rundi ruhande nk'uko n'amasera yabivugaga, hari n'ubuzima nyine n'imibereho y'abasanzwe bafite akazi hano na business n'imisoro y'akarere n'imisoro ya leta muri rusange. Ibyo bintu mu bibaransa mute kugira ngo byose murebe uko mubihuza? Buriya mwese muribuka turi muri guma mu rugo yeruye cyangwa se total lockdown, muzi neza kuri icyorezo cyakwiriye twese bitugiraho ingaruka zikomeye. Kuba rero umuntu yavuga ngo reka nkore business yanjye mu buryo bunyuranye n'uko amabwiriza abiteganya, uburyo bushobora gutera icyorezo gukwirakwira bikavamo no gufungira igihugu cyose, murumva ko tutahuza ibyo bintu. Ntabwo wavuga ngo reka nica amabwiriza kuko hari amafaranga ndi bubone kuko ndi busore, kandi ya mabwiriza nayo ari buze gutuma igihugu cyose gisubira muri lockdown. Aho ngaho rero iyo ukoze ikosa ni mpamvu amabwiriza hari ubwo turamuhana, ntabwo ibyo tubitindaho kuko ni ngombwa ibihano kugira ngo nabo n'ikosa yakoze kuko abashaka guteza igihugu cyose akaga. Bari abaturage bafatiwe hano ngo mvise kuri Senetra, abaturage bafatiwe hano nabo hari ibihano bagenerwa, bamwe bara stade na maseri muziko ya stade, abo bose dufite ibihano turi bubahe, ndetse nabo bageni n'irindi kosa rikomeye abageni babonye inzego z'ibanze tuzanye na police tugeze hano baratoroka bafashe amakuru bacaho, ku buryo twahageze dusanga baticaranye n'abaturage. Aba nabo turabashaka, nabo turabashaka kuko nabo nibo banyiri cyaha mbere ya byose, kuko kuba baraje bagasaba ahantu ho gukorera ubukwe bakarangiza bakazana za gato amakado mwayabonye ngaya mu mamodoka, mbese bagategura ubukwe nko mu bihe bisanzwe, ubu nabo turabashaka tugire uko tuganira nabo. Kubijyanye n'amande baracibwa amande angana gute? Amande agiye ateganyijwe mu buryo butandukanye biterwa n'uko cyaha gihagaze, ariko hari ibihumbi icumi, ava ku bihumbi icumi akazamuka akagera ku bihumbi magana atatu, ubwo turaza kwicara twegeranye ibyaha byakoreye hano byose tumenye amande tuza gushyira ku mubare wa turi bubandikire. Senetre yo ni ayahe mande? Senetre nangahe? Nayo biri hagati y'ibihumbi ijana n'ibihumbi magana atatu, turaza kureba. Murakoze cyane. Hari ubutumwa nshaka guha abantu muri rusange, murabona ko Maseri aratubwira ko baje bamusaba kubategurira ibyo kurya nk'uko bisanzwe, afite hoteli, afite resitora, akavuga ko atamenye ko harimo ubukwe yabibonye buhageze, ariko nabwo nawe akimara kubona buhageze ntiyahita agira icyo atangaza kugeza ubwo ari twe twabyimenyeye bitewe n'uburyo dukora ubugenzuzi. Aha twahashishikariza abantu bose tunabakangura, buri muntu wese ugira serivisi atanga ko nawe akontorora agenzura abagana serivisi ye. Niba ufite hoteli, niba ufite resitora, ukaba uzi ko ugiye kwakira abantu baje kwiyakira mu buryo busanzwe batarengeje ya mibare 30% y'umwanya uhari wo kwakira abantu, nawe agira uruhare rwo kureba abo bantu baje koko ntibari hanze y'amabwiriza, kuko kuba byaba ukaba ntibindeba ukigira ku ruhande ukumva ko wakiriye abantu bakaza gukorera amakosa iwawe, ukaza guhura nayo nawe ari ukuyabonye cyangwa se wenda wari unabizi ukijijisha. Aha icyo dusaba buri muntu ni uko amenya abagendewe, niba banyuranyije n'amabwiriza akabyanga hakiri kare kandi akatwihera amakuru bitarinze ko twe tuyamenya ku ruhande tukaza kumusanga yaguye mu byaha watabitubwiye. Murakoze cyane. Ni amakuru twahawe n'abaturage, hanyuma polisi tuzadufatanyije n'inzego z'ibanze dusanga mu by'ukuri koko ibirimo kubera hano ni ubukwe kandi bunyuranyije n'amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Kwa kabiri cyumweru gishize cyangwa turimo gusoza twabivuze neza ko hari bigaragara ko abantu bakora ubukwe cyangwa se amakwe bitangira ari ubukwe bigasoza ari ibirori, ndetse tunavuga yuko bigaragara ko uko mu minsi iri imbere nibikomeza gutyo abageni bashobora kuzisanga basoreza ubukwe muri stade, nabyo twarabivuze. Ibyo byose twarebaga ibintu birimo kuba kandi tuba tuburira n'abantu bategura ibikorwa bitandukanye ko mu by'ukuri bagomba kubireka. Murabona rero hano uko byagenze, ariko hari ikintu kigaragara abantu bose dufata maze iminsi dufata basaba imbabazi, ariko imbabazi basaba
ngira ngo ntabwo ziba zivuye ku mutima mu gikuri kubera ko kwibeshya ko kubeshya ko wibeshye ntabwo ari byo uti kubeshya ko wibeshye ni gute kubeshya ko wibeshye nuko abantu bakwandikira cyangwa se bakaza bakakugeraho nk'aha ngaha bakakubwira bati turashaka kuzakira abantu 60 ukabyemera inzego zahagera utari ko ntabwo twari tuzi ukora ubukwe murabizi neza ko ni inama y'imbona nkubone irengeje abantu 20 bose bipimisha covid abatubariza niba abantu bose bari bafite certificate kuko bari bagiye kwakira abantu 60 imbona nkubone baraho ngo bose bahuriye ahantu hamwe icyakabiri mu rugendo cyangwa se mu buryo bwo gutunganya ibyo birori cyangwa se nibyo bikorwa bibera aho ngaho inzego zakira abo bantu cyangwa se ikigo cyakira abo bantu gikwiye kuba kibona uburyo abantu barimo gutegura ibikorwa byabo abantu baraje bateye intebe z'abantu 60 bashyizeho high table bashyizeho za gato bazanye impano z'ubukwe hanyuma polisi ibafashe umuntu akavuga ati twibeshye ntabwo rero umuntu abayibeshya aho ngaho ntekereza ko utavuga ko wibeshye ari uko polisi igufatiye mu ikosa n'inzego zibishinzwe oya aho ngaho niho dukwiye kugaragaza neza cyane abantu bakwiye kumva yuko bakurikirana ibikorwa byose biberaho bari serivisi zose batanga cyangwa se abantu bakira bikajyana n'amabwiriza yo kwirinda kino cyorezo nta n'ikindi kibazo gihari turagira ngo tuvuge yuko mu by'ukuri turabizi birakomeye ariko nanone n'iki cyorezo gikomeye kurusha ibindi byose kuko cyangwa ngo uzakoreje cyangwa ejo bundi nuko uzaba uri muzima turakangurira abaturarwanda twongere tubisubiremo yuko rwose tutazarambirwa kandi hari n'abaturage bashyira mu gaciro baduha amakuru aho ibikorwa bitandukanye birenga ku mabwiriza bizajya byumvikana polisi izagihita hagera n'inzego dukorana ubwo rero ibindi bijyanye n'ibihano n'ibyemezo bifatwa ngira ngo muvuganye na DEA w'akarere byumvikane yuko abo bantu bose bazakurikiranwa cyangwa se bagahanwa ku buryo bujyanye n'amabwiriza ariko cyane amategeko twavuganye nabo bari bari hano mu mutwe harimo n'abavuye za Nyamasheke na hehe ubundi bisa naho twari tumenyereye ko abantu bafatwa ari abantu muri ako gace mwiza karitsiye ariko kubera ko igihugu cyose gifunguye kugenda bisa naho bitangiye kuzamuka icya mbere ni uko nk'uko yari abajije hafashe abantu 43 muri 60 bari bateganyije kwiyakira hano bababwiye ko abandi banyuze mu cyanzu bakagenda bagacika mbere bamenye ko polisi bimenye icya kabiri mwari muvuze ikigaragara ni uko kuko igihugu cyose mu gihugu cyose abantu baragenda imodoka ziragenda zitwara abantu muri rusange abantu barava aha ngaha bakajya mu mujyi wa Kigali bakajya mu ntara hirya no hino biragaragara nyine ko bigoye ariko ni nayo mpamvu n'ubu tubyerekana bamenye yuko wava Rusizi wava Nyamasheke wava Nyagatare ukava Kirehe ukava Huye cyangwa se ukava Gicumbi cyangwa ukava Rubavu ukaza mu mujyi wa Kigali uje mu birori umenye ko uza mu birori byemewe n'amategeko bijyanye n'amabwiriza yo kubahiriza COVID-19 nta kwibeshya ngo kubera yuko abantu bagenda amasaha yigijwe imbere ya kafyu ngo uvuge uti oya ariko ugiye ndiyongerera handi yanjye kandi icyo kigiye kuba kigaragara namwe murabibona muribuka igihe ubukwe butari bwemewe none ubukwe buremewe bavuze abantu 20 ariko ukiyongereho 40 n'abandi twagiye tubivuga yuko bigaragara ko ariko bigenda turagira ngo rero tubabwire yuko icyo wakora icyo cyose cyemewe nta kwiyongereraho ibyawe bigomba kuba bijyanye n'amabwiriza uko ateganya nta kurengaho ushobora kugabanyaho kugira ngo wirinde nawe uramutse wumva yuko nyine ari ngombwa ariko nta kurenzaho nicyo tubwira abaturarwanda murakoze mumaze iminsi muri ibi bikorwa byo by'ubugenzuzi by'umwihariko muri iki cyumweru nk'uko wabikomojeho iki cyumweru mwavuga ko ku ruhande rw'abashinzwe kugenzura iyubahirizwa ry'aya mabwiriza niyihe shusho bibasigiye niba hari ni businesses muzi zafunzwe wenda nk'imibare mwagereranye mutubwire nayo ahantu hafunzwe ni henshi hari ahari hasanzwe hafunzwe n'ahagiye hafungwa muri iki cyumweru ariko icyo ishusho dufite ni iyihe ni uko iyo ingamba zorohejwe gato bijyanye no kugira ngo bafungure serivisi zimwe na zimwe bijyanye n'amabwiriza n'ibyemezo biba byafashwe abantu birengerezaho bagashaka kugira ngo barengere nicyo kigaragara aho kugira ngo bihame muri bya bintu byo kugira ngo birinde cyane ni nayo mpamvu noneho tubabwira yuko bakwiye kutaduhoka turagira ngo dusabe abanyarwanda bose yuko nta kuduhoka rwose birinde kino cyorezo kiracyahari bumve yuko ari inshingano zabo
bumve ko ari inshingano za Abanyarwanda ariko noneho banamenye yuko aho bidashobotse aho batabishoboye yuko tuzabibashoboza kandi tuzabigenzura abarenga ku mabwiriza bakabifatirwamo. Na Big Town TV ngira ngo mwakurikiranye gahunda zose kuva ninjoro. Operation ya polisi irimo gufata abantu batubahiriza amabwiriza yo kwirinda coronavirus cyangwa COVID-19 iri gukomeza ikorwa. Ninjoro twaje hano kuri hotel itwa Senetra Hotel hano Kabuga, hafashwe abantu benshi cyane bari mu bukwe n'abamanseri banyiri kigo. Benshi bafatiwe hano baje kurara kuri stade naho mwababonye. Inyuma yo kuri stade twaje hano abayobozi bavuze byinshi basobanura ku bijyanye n'ibi byose cyangwa muri aya makosa yose bakoze yo kutubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Hano mu kanya gatoya umuyobozi yamanitse igipapuro kigaragaza ko iyi hoteli yafunzwe ariko yatubwiye ko ntabwo baramenya bayifunze mu gihe kingana gute. Reka tubasomere gato ubuyobozi bw'umurenge wa Rusororo ruramenyesha abaturage bose ko aha hantu hafunzwe kubera kutubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Gufungura birahanirwa. Wibeshye gato gafungura iyo hoteli ari ibihano byaho utabiherewe uburenganzira. Bikorewe irisororo kwa tariki nizo ngizo n'umuyobozi n'ibiki byose. Urabona ko kubahiriza aya mategeko byagufasha nawe urimo gukurikirana Big Town TV aka kanya. Kuko nimba bakubwiye ngo amasaha ya curfew naya bagusaba kuba uri mu rugo, social distance nacyo ni ikintu cyangombwa cyane, n'ibindi byinshi ngira ngo murabizi ku bijyanye n'amabwiriza yo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19. Aya makuru twabateguriye neza, twabazaniye kuva nijoro uyu munsi mu gitondo kuri stade n'aka kanya kuri hotel ya Senetra Hotel. N'ibindi byinshi muzakomeza kubikurikirana ni kuri Big Town TV. Agobere nembakti and this is Big Town TV. Icyo ugomba gukora ni ugukanda subscribe maze ugakurikirana gahunda zacu za buri munsi. Let me tell you, ciao ciao, gahunda ziracyakomeza. Hasta la vista.